aha muri kutubona ni iki ni igikondo iwabo w'abakinnyi cyangwa iwabo w'impano z'abakinnyi zivumbura bitewe n'abantu bagiye batandukanye hano niho Usengimana Faustin azamukiye abakinnyi bagiye batandukanye bamuhire Kevin niho bagiye bazamukira na basomana Patrick niba nibeshye wakunda kwita papi uri gukina muri ekipe ya Yanga mu gihugu cya Tanzania uri no kugenda ayifasha kuba yakwitwara neza uyu munsi rero twagarutse ku ivuko ndavuga ku ivuko ry'abakinnyi uyu munsi tukaba turi kumwe n'umukinnyi wa ekipe yo mu gihugu cya Misiri araza kubitubwira byose ntago ndi bumuvuge kuko muramunza ariko nabaza kwivuga ko ni umuntu w'umugabo ndagira ngo muri kino gihe nkuko twabiyemere ko tuzabagezaho byinshi cyane cyane mu bijyanye na n'ibya sport mu ngeri zose zitandukanye nkuko nabibasabye ndagira ngo mujye mumubwira ese murashaka nde uzakurikiraho nyuma yuko tubagejejeho byiringiro radio tsinze gitegejeho mu ngeri sport uyu munsi dore ni muhire Kevin ninde mushaka uzakurikiraho ndagira ngo rero kano kanya tugwaye kaza umusore wakoze cyane ya tugusanze hano ku kibuga imvura buturu eh aje ko imitozo nk'abandi bose so nasubiye kuvuga nyine nabo bambona nyine ko babangombe ngomba kubagira abantu bakambona ya se abantu bibaza impamvu uri hano ndagira ngo tumara amatsiko nange ndimo twagakwiye kuba tukubona ku bibuga byo mu Misiri ariko tugusanze ku kibuga cy'imvura buturu hano gikonda eh naje muri vacances so vacances Mr. Enze umunani cyangwa irindwi so nanze ko mu rugo ryame nasema ko kuvuga na cyanza mu cyana kuri yo yo ni nabo abamiruka gakira bambone naba tunasabanye ya waje mu kiruhuko nje bwa mbere nkuciryera hari kuri match ya equipe ya Rayon Sports ndetse na equipe ya APR ubundi mbere na mbere utubwije ukuri wari uje mu kiruhuko cyo kugira ngo usangire noheri n'ababyeyi n'umuryango cyangwa uruje cyane cyane na karakari ku mutima kiriya derby Nanjye nyine bisanzwe gusangira n'umuryango n'inshuti ayo na derby nago umvaga derby nshaka kwiriwa so urumva nyine nagomba kwiriwa nyine derby yari rimwe kuko cyambere cyari gusangira n'umuryango hamwe n'inshuti dukomoje cyane kuri derby imbere yuko tujya mu bindi kuko ntago twajya kuvanga amateka ya amateka ya muhire Kevin amateka ya barayazi ubundi ndagira ngo utubwire muri derby ira derby wabonye ni Rayon Sports wabonye imeze ite abako Rayon Sports nagari yagaze neza ni yari imeze neza nyine nk'ibisanzwe Rayon Sports yari iri hasi cyane Sinya vuko yari hasi uko byaragaragaye na muntu abizi si bino si byo ko na president wa Rayon Sports bivuze je bondi bari bari hasi kandi barushijwe bigaragara sinaba ko na nyabo imba barateguye na imba byaragenze ufite kuvuganya abonye barateguye na nyimpamvu bagize tambi kugeza kuri ubu ngubu wagiye mu Misiri ndagira ngo uyibutse abantu bashaka ko barabyibagiwe ese muhire Kevin yagiye mu Misiri ryari kugeza kuri ubu ngubu ari muri equipe Mire kivagiye mu Misiri ari muri Masriel Makasa. Ah, ari kitu kicyo cyambira mu Misiri. Wagiye ryari? Nagiye umwaka ushize, umwaka 2010. Ya, umwaka urashize uri hanze y'igihugu. Ese nshaka kukubaza nubwa mbere ugiye hanze y'igihugu nda niba ntibeshye. Yes, ubwa mbere. Ugiye gukina nicyo nshatse kuvuga nubwo kabiri ari ugiye gukina hanze ese ubona itandukaniro riri hagati yo gukinira hano mu Rwanda mu ekipa agiye gukomera nka Rayon Sports no gukina nko mu bihugu by'abarabu nka za Misiri ndetse n'ahandi ari irihe kugira ngo na wa mwana cyane na wa mukinnyi ugikinira imbere mu gihugu azabashe kugira inyota yo kujya gukina hanze icyo cyo navuga cyambere cyo umuntu ari mu rugo nyina kuri ibyo yishakiye ari isanzuranye na pressure ufite baba ngo ndatamu rugo nasanga batetse nasanga bakunyirise babikoze ariko hari urimenye ukamenya ko ugomba kuba wira umunyama ngomba kuba urije abandi bose ugomba gukora ijana ku ijana kugira ngo ugumane ukuba mu kwari na satima bashiramo bite mise nzi waranyinyi urata bakaza nabandi kandi bicho babifuza kuwaje so difference irimo arimo hagati yo kina mu rugo no hanze nuko nyine witekereza ufata umwanya mwinshi wo kwitekereza no gutanga umusaruro ufatika kugira ngo uwagume cyangwa utange umusaruro ugire ahandi ugira kurushaho so bisaba kwitwita gutanga imbaraga nyinshi cyane no kwima bimwe mu byo wari ukeneye wakoraga uri mu rugo kugira ngo ugire icyo ugeraho aho wagiye yes bisaba kwimenya no gukora cyane kugira ngo ubashe kugera aho ugera ese muhire Kevin haba hari izindi offre zo hanze y'igihugu cya Misiri cyangwa cyo guhindura ekipe cyangwa style uracyafuka sinze kuri ekipe wo ni umukinnyi wa Masiri Makasa kuko mbafite kontra ariko nivuze ko offre zirari kandi singiye ubijyamo kuba mfite abamagarariye mfite abagenti mfite ikipe so baravugana n'abagenti banjye hanyuma bakanyiza igitekerezo nagishima bikagenda neza nagishima tugakomeza tugashakisha gusa gahunda isi kuguma Misiri kandi nukomeza imbere hashoboka heza Okay, gahunda ni ugukomeza imbere hashoboka heza
nyiri kubigenda bivugwa ndavuga cyane cyane mu Rwanda harabakubonye ku munsi uku wa gatandatu gatake 21 z'ukwezi kwa 12 batangira kuvuga ngo Jabel ari muri equipe ya APR mwakinanaga neza muri equipe ya Rayon Sports biravugwa ko ushobora nawe kwerekeza muri equipe ya APR ndagira ngo tumare impungenge ku bantu bamwe namwe bafite ibyo bintu ndetse no kuba washaka kwerekeza muri equipe ya Rayon Sports meze bite kugeza n'ubu ngo yavuga akenshi abafana bifuza abafana bakunda umukinnyi yabifuza ko yagaruka ku bakinnyi bafite n'ibyo bagaragarishye kanyina banaje gukina muri APR cyangwa muri Rayon Sports n'ubwo ni ngenge kugaruka muri championnat yacu n'ubwo ni ukumeza imbere naje gusigura n'ikipe yose naje muri vacances kandi nakubwiye iminsi itarenze 7 cyangwa 8 so nakatangiye ndigenze neza so ndiwe kuvuga byose ni ibinyoma nakuri kuri okay ibyo bari kuvuga byose ni ibinyoma nakuri kurimo yes ndagira ngo tugende tuganira muhire Kevin bitewe n'igihe waherukiraga hano mu Rwanda warahaje ni cyo kintu wabonye gitu cyagutunguye wabonye cyagutungura nyine bitewe n'igihe wari umaze hanze ukagaruka hano mu Rwanda ni byinshi byahindutse kuko wabizi uko iminsi igenda igihembere igihugu kiragitera imbere so ni byinshi ntabwo ari byinshi cyane si kimwe cya bibiri cya bitatu ni byinshi gusa aho igihugu kigeze arashimishije kandi ndumva ko n'ibindi biracyaza byiza ahubwo hasigaye nacyo kugeza gukora kugira ngo tubimba icyo gihugu tuzakibamo kugira ngo tubeho nyine kuko biragoye kuko urabona igihugu kirimo gutera imbere tugomba gutera imbere ikintu kimwe kibashobora kuba cyaragutangaje wowe ukavuga ati iki kintu kabisa cyarantangaje ntabwo nzi ko nagaruka muri Kigali cyangwa mu Rwanda ikintu gihari navuga ko mu minsi mikuru ya Christmas nyinshi birahinduka za dekorasiyo bashyira mu mihanda arena yo nyine ibindi nagize mu kibundi bwari bwa mbere so arena mba ni igitangaza okay nirabona ko urubyiruko rurayikunda so ahubwo perezida akomeza akora ibindi byinshi byiza kurushaho okay bakomeze bakore ibindi byinshi byiza kurushaho ubwo natwe turimo kuko natwe turi abanyagihugu gusa ndashaka kukubaza tugenda tuganira ntagaruka kukumenesha ibanga ese wakinagaho muno mu Rwanda ukina muri equipe ikomeye nka Rayon Sports wagiye mu gihugu cyo hanze nka Misiri mbere na mbere watagetingaga kariyeri yawe unatagetinga amafaranga n'ubuzima kugeza kuri ubu ngubu ni nk'igiki igihugu cya Misiri kibasha kukugezaho cyangwa ekipe yawe cyangwa mu bijyanye no mu mufuka cyane cyane tusigaye tubona ugendera mu modoka nziza y'umweru nabyo ndaza mbikomozeho umukanya agira ngo ugende utubwire nakubwiye ngo nakubwiye iyo nahindiye ubuzima indiye ikipe n'ibindi byinshi birahinduka nakubwiye nyine ntabwo wagira ku kintu utakibonekiye njya muri Rayon Sports tegereje nyine ngaruka muri Rayon Sports nta mukimbi sona ni ubwo ni ubwo nyifiza kuva mu isonga njya hanze gusa njya konda ndimo guca muri Rayon Sports gusa ubu asanga Rayon Sports yo manera ndiga njye imbera imbera inzira nzo njya ngiye nyaho ngize ubu ndavuga ko ku bwanje tagite yange suka mu Misiri ntagire yange ndimukomeza gutenga kugira ari nyego nihaye nyifuze nifuza kuko nifuza kwivugira na Musirari kandi nzayigeraho kandi abanyeshuri zagishimye ya ibyo ni ibiri bidafatika ariko ndashaka mu buryo bufatika widukwe uyu nkwepa kuko abantu dore bari abantu bose bari kutureba hari nibyo bashaka kumenya mu buryo bufatika noneho waba warashaka kuba warubatse taje tutabizi cyangwa hari ibindi buryo ese ubundi mbere na mbere imodoka ugendamo ni yawe bimeze bite ese mu buryo bufatika nicyo kintu nshaka ubu ngubu ugewe aya ibintu birari ni birari byinshi birari cyane birari so kuramba nyine iyo uvuye muri Sports cyangwa mu gihugu cyangwa ukajya gukina hanze ibintu byinshi byiyongera so birari gusa ubutaha uzatse bari biteguye gusa bavuga ngo lifestyle ya mwireke ushaka kuyimenya kubwiye ariko birari okay kandi byiza bishimishije okay birahari byiza bishimishije ndagira ngo Kevin ndabona afite telefone nziza ihenze ngira ngo abazifite muri kino gihugu ni bake umaje ndabona no ku kaboko hari ikintu cyagiye kiyongeraho sayiro y'umusatsi ibintu nk'ibyinshi ndagira ngo ubundi mu gihugu cya Misiri ubamo ni ikihe kintu kigutwara amafaranga mu buzima bwa buri munsi cyane ikintu kinyura amafaranga menshi ni godiyo na bwa mata telefone ko ndiyo ngora amafaranga menshi godo waguze amafaranga menshi ko kivuga ajya mu gihugu cya Misiri waguze amafaranga imwe cyangwa ibindi cyangwa ko ndiyo ngiye usanga ngwa mara godo amadori 300 abagenzi bari barabizi bakinye n'abarabizi na gari kuba ngo ubiye taka cyangwa iki ko ngo yavuna bivuga mu nyimba mu Rwanda amara godo 300 ngo namba ya menshi niba mu Rwanda godo 300 so usige namba godo amadori 300 bomba nyine yawo navuye naho nageze so ndo bishimishije kandi bimana mu kitse cyangwa umeze nk'uri zambari nyirenze nyirenze ayo mafaranga kandi byose boro bizaza ya
inshuti zawe za hafi nanjye ndimo nubwo tutari cyane hari umuntu mumaze iminsi babona upostinga ku mbuga nkoranyambaga babona mugendana musohokana mujya gusangira ndagira ngo utumare amatsiko umbabariye kubivuga muri buno buryo benshi muhire kevamo mfataga ko ari umusore ufite abakobwa benshi bacudikanye niko navuga ubundi tumara amatsiko muhire keve ubu ngo bahagaze ate mu bijyanye n'urukundo n'ibiki kuko abenshi bakubonye bakubona mu kibuga nk'umukinnyi w'umuhanga ariko bakanakubona mu bijyanye n'abakobwa gutereta n'ibyo gukundana abakobwa baramuvuga yiza kuba uko mbajyamo cyangwa kumva ko mbajyamo akona akwaje nafite ubwo akona arashaje byararangiye kuko ubwo abanye bora bama uko bora bavanga mu rekebe sinzi ko nkina football indwara bora bavanga mu mira bagwaye kintu biki ngira ubundi iyo naje muri vacances imbere ko ngera hano mu kibuga cyangwa bitaro ngo nabwira ngo nakwimira ko imyitozo narajya muri test zari zose w'ikipe iyo nitije mu ikipe sinzi ko narete football ariko ufite umukunzi arari ya kuko wa mugani na urabizi ko hari byagiye bivugwa Kevin arwaye izindwara Kevin ari kumwe n'abakobwa menshi batandukanye bimeze gute ese kugira ngo ukureho urujijo no kugira ngo babandi bose bagutekerezaga mu yindi nzira birangire muhire Kevin umukunzi we yatubwira umukunzi we ninde n'umukobwa wahe kugira ngo urujijo ruve kuko je namwerekana muri telefone ahita amwerekana ko ugikunda kumupostinga urabizi nta namukubajije iya mukunzi arari ni igipondo kumaranye imyaka igera kuri imyaka itanu so arari ni igipondo nyine ndamukunda cyane ndamukunda cyane yitwa Deddy ya ndagira ngo tugenda tuganira tunatembera twerekana gikondo yanyu ese Kevin ufite gahunda yaryo yo kudutumira kugira ngo abantu tubashe kuba twanywa nyine kugira ngo ushyire umuntu umukobwa mu mago cyangwa navuga ngo utangire inshingano zindi kugira mu rwego rwo kugira ngo nyine wabwire umuryango vuba murabibona vuba cyane bidatinze vuba cyane birari kuko uyu muntu yagize intambwe atera mu buzima nko gushaka benshi baramwumva kandi benshi barabikunda so birimo gutegurwa kandi iminsi yakuba bizaba ziba byitari cyangwa umwaka cyangwa ukwezi gusa iminsi yakuba bizaba gusa ni viza 2020 iyo bizaba utegereze mwihangane ya tuva mu bijyanye n'umukunzi wawe ariko turacyari mu buzima bwawe busanzwe ariko ndagira ngo umbwire wowe viza 2020 njye numvaga nzaba ngendera mu modoka ariko ni wowe ugenderamo njye ntawe ngenderamo dore kumva ariko ese ibyo wifuzaga muri viza 2020 wakururaga nibyo kugeza na n'ubu ngubu ubona ibura iminsi itarenga itatu cyangwa ine wagezeho cyangwa inzozi zawe za viza 2020 ntabwo ariko zibona njye navuga ko wabigize ndashishima imana kuko ni benshi bifuze kugira aho ngira batageze so aho ngize naho ndashima imana kuko iyo ufite ushimye imana mane kugumisha ushaka kugumisha kugira ngo ugire ibindi byinshi ugeraho so ni iby'agaciro ko imodoka yari ifite umukunzi ifite umuryango nta murwayi nomi mane mfashe twarangiza umwaka turi bazima twese ni iby'agaciro ubundi butunzi buza nyuma y'umuryango umeze neza bishimye ubutunzi buraza natrana nuna nakora cyane biraza gusa aho bigeze ubusiyo nifuza kugarikira gusa ndifuza ko bikomeza kwiyongera ya urifuza ko bikomeza kwiyongera Kevin ndagira ngo nkubaze ha ari transfer yabaye igaragaza ku musore ndabizi mwarakinanye cyane mwakinanye muri equipe nationale umusore kwizera Olivier ubundi kuri we ni umusore ufata gute ni umusore ubona kuva muri South Africa akaza muri equipe nka Gasogi abantu benshi hari ibintu bagiye bakritika ni umusore wabaye flop ni uw'igikondo iwanyu niba nibeshye ni transfer wabonye gute cyangwa ubwawe wavugaho gute ngerageza byinshi nabivuga iyo transfer kuko buri umwe agira amahitamo ye buri umwe agira ibyo Imana yamugeneye so nawe yifuza kugira kurenga South Africa kurenga u Rwanda gusa nimba barije yagarutse mu Rwanda nyine ari impamvu yabyo nazi yariyo gusa hano mu nyeza mu mwiza myiza abantu bose bemera ari mu beza u Rwanda rufite si byinshi byinshi Rwanda na Afrika cyangwa East Africa gusa Imana yipanga ahubwo yakire abageze akure cyane ngira gire aho yarari cyangwa anarenge kuko byose byose bituruka mu gukora cyane ya tugenda tugana ku musozo ndagira ngo dukomoze ku musaruro muke navuga ngo mu bijyanye na qualification y'igikombe cya kane amarushanwa yo kwitabira kane u Rwanda dufite kuko nawe ndi umunyarwanda ntabwo mbivuga ngo u Rwanda mufite mbibashyizeho nk'abakinnyi kandi twese turi muri rusange ubona biterwa n'iki ku Rwanda rwawe
Nizere ko mumeze neza mukomeze kugira impera z'umwaka nziza.